Kuri uyu wa mbere tariki ya 20/2025 Ukwakira nibwo humvikanye inkuru ivuga ko Antoine Ruvebana wahoze ari umunyamabanga uhoraho mu yahoze ari minisiteri yari ishinzwe ibiza n'impunzi, ubu ngubu isigaye ari minisiteri ishinzwe ubutabazi, yamaze kuba ahamwa n'inkiko ibyaha byo gusambanya umwana utujuje imyaka y'ubukure maze agahabwa igihano cyo gufungwa imyaka 10 muri gereza. Uru ni urubanza rwaburanishijwe mu rukiko rukuru kuri uyu wa mbere tariki ya 20 Ukwakira 2025. Uru rubanza rwaburanishirijwe mu muhezo kubw'impamvu mbonezabufuru. Uru rubanza rw'ubujurire rwabaye nyuma y'imyaka 2 n'igice, aho urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwari rwarafashe icyemezo cyo gukatira Antoine Ruvebana igihano cy'imyaka 10 cyangwa se igifungo cy'imyaka 10 afungiwe muri gereza. Antoine Ruvebana yari yajuririye umwanzuro w'urukiko avuga ko ibyaha byose aregwa nta shingiro bifite, bityo rero nta mpamvu yo kumukatira iki gifungo cy'imyaka 10 ihari. Akavuga ko impamvu yakatiwe icyo gifungo cy'imyaka 10 yarezwe n'umugore we, ari umugore we wifuza kumufungisha nta bimenyetso bifatika bihari. Antoine Ruvebana nyuma yo kujuririra uyu mwanzuro w'urukiko, haje umutangabuhamya cyangwa se umwana wahohotewe wasambanyijwe, umwana utujujwe imyaka y'ubukure. Umwana batashatse kugaruka ku mazina ye, we yavuze ko ibi byose byabaye kandi byabaye byose byo kumusambanya byamugizeho ingaruka mu buryo bw'imitekerereze. Bikavuga ko kandi iki cyaha cyo gusambanya abana batujuje imyaka y'ubukure Antoine Ruvebana atari ubwa mbere cyari kimuvuzweho, n'ubundi cyari gisanzwe kiba. Bivuga ko ibi byaha byose Antoine Ruvebana yabikoreye mu gihugu cy'Ubugereki ubwo yari mu mirimo y'igihugu mu gihugu cy'Ubugereki. Ibi byaha byose rero byamuhamye bituma akatirwa igifungo cy'imyaka 10 ari muri gereza azira gusambanya umwana utujuje imyaka y'ubukure. Ndabashimiye mwe mukomeza kubana natwe mu biganiro tubategurira umunsi ku munsi. Iyi ni Nishimwe Update News. Ukimara kumva iyi nkuru utanze igitekerezo cye, nyarukira muri comment box ubundi utubwire icyo utekereza.